ebiyo tuja niyo masa yo kujera murugo igire nichi wisi tuivemo inzira nukuri avunanye kuinyura byo nubutwari nyamara rwose inyuzi ntwari kandi ntwara neza igaharana kuyicamo nukwiyemeza ko ibyawe bijya ruhande igikuru nukwiyanga ubwawe byaba ngombwa hakaba gupfa biradushaririye bagenzi ndetse rwose biraduhanda yabona nshuti nimwibagirwe icy'ingenzi kuruta ibindi iyi nzira ifite aho ituvana yongeye dufite iyo tujya iki gihugu cy'ubusuhuke n'amahoro ibyo murabizi dufite iwacu kuri gakondo aho amahoro adashira ukubabazwa turiho none hirya yaho tuzaririmba ibyo byiringiro dufite ntabwo ari byo busa nomba bidusubizamo imbaraga tukarushaho gutsinda umbezi yiwacu murungo tumba mahumbezi yiwacu murungo tumba mahumbezi yiwacu murungo tumba mahumbezi iwacu murungo aricyo twigira kuba kera bikadutera kumenya ukuri icyabashobozaga inzira bigatuma badacika intege imitego n'ibigeragezo biratugose mu mpande zose ibidutera ubwoba ni byinshi bituza inzira ijya imuhira dukomezwa n'ijambo ry'Imana umwami utwongerera imbaraga ku manywa niwe nkingi y'igicu ni nawe nkingi y'umucyo n'injoro ateze ugutwi ngo tumubwire kandi amaso yari kuri twe niyo twagwa azatubyutsa ntabwo tuzarambarara iherezo ry'inzira rirashe tukagera mu gihugu iwacu tuzaba nayo n'uwadukunze maze akatwitangira tumva amakuru y'ibyiringiro nawe ukwiriye kumenya ko iwabo w'abana b'Imana turi hafi kugerayo situ ivemo